Muzendaba yobol. Muzendaba yobol. Tishamba mwabwi. Yase ishamba tugiye mu bagita gute. Iri shamba bagita bishihe. Iri shamba data niyo yaratuye. Nta nyamaswa ziba mu mwiri shamba ugiye kutujyanamo. Rekata. Eh, abeshe. Nta nyamaswa ziba mu mwiri shamba. Ko dufite ubwoba. Ubwoba. Ah, muri kumwe nanjye. Tugende. Sawa nari biri. Nta mbageze mu mwiri shamba. Ibyana barabi kwagaje twatekuriraga ibyana ta. None se niduhuramo n'inyamaswa turabigenze. Habe turi kumwe nanjye. Tugende. Tugende mu mwiri shamba. Mu mwiri shamba ntitwapfa kugyizera. Aha. Na wagyizera gyizera. Tugende mu mwiri shamba. Ntari bitugende. Yewe. I'm going to go to the house. Yende wowe shambura rizi none utangiye kugira ubwoba none se harabura harabura iki koko tugende tubabarire tujye imbere tujye cyangwa warushye nyine warushye tuguterure yego arakanumba nibutse kera togakuru agitari bitoki bateratera iri shamba yegeje guhura n'umuntu areka none nawe reka reka tugende ubu ntagaze ko twatebera ndo muhamagara mu bwiri militari we muhagaze aho ngaho ntuzi ko twatewe ishyamba baryinjiriye bageze mwari aho ibyo agura ishyamba se wagize ngo ibyaryo hari ye mwihuta ariko ka gacyore wakagiye he bagize ko ntari kakoma hari umuntu wabuze Ishyamba kuratakiba mu iri shamba ubwo bigenze gute ishyamba twakubwiraga kandi niho tuzanyemo none urebe dutangiye muretenge kunyara urebe ubanguke tumushaka birabibwirabwe hagibuga kubivuga ko mbiyoboye nibibona batangiye kubizana Birabibwirabwe.
hagira umuntu uza kuvuga ko mbiyoboye iri shamba ko ryakaze da inyari Kwa sebo di yora musazi ya jende kare kubitingi Awo kiji sanga cha chindo uvu nuku nyara kusa changwa na choba jisuno Kwa chimu magari Zangwe ndo Ye zangwe Ako sebo na wanyachari Katari kunita wa Zangwe ndo we Ako Kato muamagari kurifo Muamagari kurifo Nta majwi urukumba mwiri cyangwa cyangwa nicyo bashuye umunsi nta amarizo ntayo yese ubwo tubigenze gutya aha ura usigara aho tugenda natwe batadusimbuza ngo Ese buri ya. Yaba gawe byakomeye ishyamba pe byakomeye. Ishyamba. Aho ra musaza nawe uri kubuzanya mu tubuzi renge. Kandi arari. Ubwo mfite ubwoba, ubwoba mfite. Yaba gawe bwahisha. Kiro jana yo. Yawe ndi ku mashaka n'icyo kurya pe inzara yataza mu ishyamba. Ibishyamba ngewe ndi kumva gutya n'imihogo yumye n'amazi. Ishyamba, ishyamba umuntu atabonamo n'akabutajya. Mana yanjye. Narebye nabuze n'agakeri wenda nasoroma ngo niri bose abantu kwa turi kumwe tuyobewe irengero ryawe ubu twebwe ubu nitwe dusigaye nyine ubu natwe pe bagiye kuturangiza nuko ariko njyewe njyewe aho mbera mu ngenzi karate nisha abazimu ngenda nishe n'intare yapfuye nako yari nzima njyewe nzi iki nayisha nanye nzi ibintu bya kuno kuno kitankandagira kuno gahita nirangiza Aku sendiri mau keluar ya bapak jangan. Ia ni kungu kuku non dari tenggir. Ogo ni fresh, ogo ni zeko. Ha, cheese aku tu hongga bapak. Jura bapak kenyak kenyak. Kau kau tu tak tukar. Jauh berat sura bivon, uru bivon. Karena naizing, naizing. Kita berdoa bapak, tiba bapak, tiba berdoa se. Najir, najir. Nama zimun je, nama dayi moni dayi. Naizing. Siapa ni tu wanita tu sok semua Turi sokamu. Aku nago nyizera. Nago nyizera. Naguze ibintu nakoze. Ndata njya mwijuru ngurije Yesu. Urabivuganye. Ibintu urukwigira rero byo gushaka kwegerayo. Ntago mbizi. Wowe ko bitumuntu ko bitubiye. Ihagarareho turavuga ko bitumuntu. Uwe wambwiye ko zitekanye mukubiki nakubwiye twihagarare ihagarare honge mwereke tube nako twereke umuntu nihagaze honge ndukubita umuntu nuri kumbwira nihagarare ho honge ndukubita umuntu nge nihagaze oya genda senye bari nihagaze ho genda nge mbona fashe nihagaze ugiye kumfasha ugiye kumfasha ninda gufasha ariko nyine nihagaze ho ariko ushire hano hasi ndakwereke sibyo god up mercy upon us Esa kuta jenda kan ini pun yang karena bukan jenda dah kumani yang kagion dia. Agar kamu tidak gara-gara. Ini masa ni ambil yang kuni yang karena dia. Kau sendiri mungkin aku tak mula rasa kubik. Nuku yang gara-gara aku tak kubik semua. You get it? Esa bukan itu yang ambil. Ariko nampak dan turam ni hore kan? Nese kau nak cipta zo ciwe atari nak kutu budisha. Turat tu kumu hari. Ji, nak cipta zafi. Esa injawan di kuban rero bumerang. Oya jenda kubik semua. Rekang kumani yang kagion dia. Jendo kubita umuntu kuri kunyoshye kunyoshye oya jendo kubita umuntu wibuke ko twavuganye ko nconje oya kwabivuga urashonje n'umukubita n'umukubita njye ndata njye we buhura gyute ndata nkwara ku bintu twikoze banzu ugeyo banzu ugeyo reka ubwire banzu ugeyo wowe banzu ugeyo noneho nibimara ku nyine ubundi urano watuna ni bose bo bureka nkwere banzu nkwere ke utuntu nikore aha
kura subscribe kuri Binza Comedy kandi wari wibagiwe eh wari ugiye utayikoze tuba twaguhaye byishimo kura sub uziko nange bankubise nkahita ngo hasi ijambo na nibagiye gukora ukoze subscribe kuri Binza Comedy ukabona video zacu kandi ugakomereza kuryohera kora subscribe na uzarinde ishyamba rya sabukuru wawe kora sub kuri Binza Comedy kandi tutahinga kubera wakoze iki subscribe ciao ciao.